isi dutuyemo ifite imigabane irindwi. Umunini muri iyo migabane witwa Aziya. Aziya ni umugabane umaze imyaka irenga miliyari enye nk'uko mbikesha urubuga rwa Britannica.com. Aziya ni wo mugabane munini kuruta indi yose, iri ku buso bw'ibirometero kare miliyoni 44 n'ibihumbi 579. Aziya ifite ibihugu 48. Muri ibyo bihugu harimo igihugu cyubakiwe ku idini ya Islam, kiri ku buso bw'ibirometero 881,913. Iki gihugu cyavutse ku itariki ya 14 mu kwezi kwa munani mu 1947, ukurikije calendrier Gregori cyangwa se calendrier Gregorien. Cyangwa se ku bakoresha calendrier y'idini ya Isilamu, iki gihugu cyavutse ku itariki 27 z'ukwezi kwa Ramadan mu mwaka w'1366. Iki gihugu cyashinzwe n'umugabo witwaga Muhammad Ali Jinnah, gihabwa izina nka Pakistan n'umurwa mukuru nka Islamabad. Mu mijyi ishamikiye ku murwa mukuru hari umujyi witwa Karachi, wavukiyemo umunyabigwi udasanzwe mu mateka ya Pakistan ndetse n'ay'isi muri rusange. Uyu munyabigwi ni umuganga wabigize umwuga kandi wabyize akabiminuriza akabindwanya kabuhariwe, twakita nka Ndabaga wo mu gihugu cya Pakistan. Akaba generali w'inyenyeri ebyiri, akaba ari nawe wa mbere wageze ku gasongero n'icyubahiro n'ubwamamare no gukundwa nk'umusirikare w'igitsina gore mu gihugu cy'amahame ya Isilamu cyanabyitiriwe, dore ko mu mazina maremare iki gihugu cyitwa Islamic Republic of Pakistan. Uyu munsi ndakuganirira ku ndwanyi cyangwa se Ndabaga w'igihugu cya Pakistan, akaba ari nawe witwa Major General Dr. Shahida Malik. Uyu mugore wize amashuri y'ikiganga mu ishuri rya Fatima Jinnah Medical College mu mujyi wa Lahore. Shahida yarangije muri iri shuri mu 1969, arangizanye impamyabushobozi y'ikirenga distinction, atsindira kandi n'umudari wa zahabu muri surgery. Yahise atangira akazi mu bitaro bya rya shuri yizeho ryitiriwe Fatima Jinnah muri uwo mujyi wa Lahore mu majyaruguru ya Pakistan. Aho niho yaboneye ukuntu abarwayi bitabwagaho nabi, isuku nkeya no kutagira impuhwe kw'abaganga bagenzi be. Ibyo biri mu bintu byamubabaje cyane, abiganira na se umubyara abonye agahinda byateye umukobwa we, niko kumugira inama yo kwigira mu gisirikare cya Pakistan kuko yari amaze kugira amakuru y'uko bari kwandika. Shahida atazuyaje nawe yahise yiyandikisha mu kwezi kwa kabiri 1970, nibwo yinjiye mu gisirikare cya Pakistan. Yinjira mu mutwe wa Army Medical Corps, yinjira nka GDMO cyangwa se General Duty Medical Officer, ahitwa Jhelum, ahabwa ipeti rya Lieutenant. Mu 1972 yazamuwe mu ntera agirwa kapiteni, animurirwa ahitwa Risalpur, nyuma yaha himuriwe ahitwa Rawalpindi, nyuma ya Shifa Karachi. Nyuma yaha muri Shifa yimuriwe muri Keta, ahita azamurwa mu ntera aba major. Kuva mu 1977 kugeza muri 79 yavuye mu gihugu aherekeza umugabo mu mahugurwa mu Bwongereza, hanyuma aho agarukiye yagizwe muganga muri Rawalpindi kugeza mu 1986, aho yongeye kuzamurwa mu ntera akaba Lieutenant Colonel. Yimurirwa ahitwa Peshawar kugeza mu 1995. Muri uyu mwaka kandi yasubiye mu ishuri kwihugura muri Medical Administration Course muri Kaid Azam University, asohoka ari uwa mbere, ahabwa n'umudari wa zahabu witwa Borki Gold Medal. Ibigwi bya Dr. Shahida ni byinshi cyane, ariko niba wabyita na coincidence cyangwa se wabyita inkuru idasanzwe nyine, nuko igihe Dr. Shahida yambaraga ipeti rya Major General cyangwa se General Major, yari ku rutonde rw'abandi ba Brigadier General 132, we ari nimero ya 27, ari kumwe n'umugabo we Major General Asad Malik. Iyi kapo yabaye iya mbere mu mateka ya Pakistan aho umugabo n'umugore baba bafite amapeti angana kandi yo ku rwego rwo hejuru mu gihugu. Si kapo ya mbere gusa kandi, ahubwo n'igitsina gore cya mbere mu mateka ya Pakistan no muri Aziya muri rusange umugore kwisanga ku ipeti rihanitse kuriya. Mu nkuru idasanzwe y'uyu munsi rero,
ukurikije uko igihugu cya Pakistani cyangwa se ibihugu bigendera ku mahame n'imigenzo ya Islamu atwara abagore babo, uyu shahida yakaba yari nyirakuru w'abana benshi atariza amashuri ye, ahubwo yarabayeho ubuzima bwe bwose ari umutima w'urugo gusa. Burya buri wese yashobora kurenga imbogamizi ahura nazo kandi akabigitangaza mu mwuga we. Byose bisaba umuhate, bisaba kwihangana, bisaba kutarambirwa no kumenya neza ko umwanya urimo ari umuhamagaro wawe koko. Murakoze cyane. Ikiganiro Les Insolites nakagaruka. Kora like, ukore subscribe, ukore kunzogera kugira ngo ubutahane twaploading ibiganiro uzabe nimero ya mbere kumenya ko byasohotse. Kandi ntiwibagirwe kubisangiza abandi, uwitaka guha umugisha.